urabona akenshi nka DJ Brianne ni umuntu w'abakuntu benshi bakunda kwita ikirara ngiye nubwo atari ko mbibona rero nkiye ko zigikorwa nka kiriya abantu bakunda gukita igikorwa cyo kugira ngo abone uburyo azajya yibonera amafaranga gukusanya abana nka kuri yabafasha no kugira ngo abone uburyo azajya baryaho amafaranga ibyo ngibyo byo urabivugaho iki abyo ngibyo ntago ariko biri kuko umuntu aba yabikoze kubera ku mutima mwiza hari abashora mu rumogi kuki watagiye nimba yashakaga amafaranga kuyabona vuba iki kuki atagiye mu rumogi na abana babyawe n'ababyeyi bicuruza hara mu mugi bagira bituma bagira ubuzima bubi ariko bari kugenda bahinduka Yes, nkuko mubibona mbere yuko bafata ifunguro bagomba kubanza kwiragiza Imana ndetse n'umuyobozi w'akagari akagira ijambo abanza kubabwira kugira ngo babone uburyo bafata ifunguro abana bavutse mu miryango itishoboye babyawe n'ababyeyi mbivuge nta kibazo abana babyawe n'ababyeyi bicuruza hara mu mugi bagira ubuzima bubi ariko bari kugenda bahinduka murumva ko batangije n'isengesho rero nagira ngo mbende amasobanuro y'abana uyu nguye yagiye kubibwira iki gikorwa twicaye ahangaha ibi byose muri kubona ahangaha yagize icyifuzo amaze kubabona amaze kumenya n'amakuru yanyu kwa kundi twababwiye ko nimukomeze kwitwara neza muzabona abantu benshi babaterankunga bazagenda babafasha mu byiciro bitandukanye uyu rero amaze kumenya ari amakuru yifuje ko uyu munsi yasangira namwe umunsi mukuru ibi byose muri kubona byose biri muri kubona ahangaha byose byakozwe nawe agiye kubibwira noneho tureta dutangira kugira ngo n'imvura itaza kudufata muraha abana amakuru yanyu bangiza tuyisenge kasiye bundi bakunda kunyita Tupac hari umwe muri mwegonzi cyangwa mwese muranze mu mujyi mujya mbona naje gucuranga anyita Tupac ariko ubundi yitwa tuyisenge kasi rero nifuje gusangira namwe Bonane naje kumenya amakuru yanyu kuri noheli ndumva hari abandi bamwe mwasangiye rero sinabashije kuboneka ndavuga uyu munsi tuze guhura dusangire namwe mwishime nkatwe twese n'abandi muri rusange sibyo ntago muri mwenyine mufite umuryango turahari aho muzajya mwumva mwadukenera nk'urubyiruko bagenzi banyu mujye mutwiyambaza sibyo kandi icyo nabasaba mujye mugira ubumwe sibyo nimukajyane urebe kanaka umwange urebe iki urebe uriya ngo nuwarompwe umwange nawe ni mugenzi wanyu n'urubyiruko sibyo ikindi nabashishikariza mukunda ishuri sibyo ibi byose natwe tubigeraho kubwo gukunda ishuri sibyo muriga harutiga hano niwe utiga nabikoresha ugira
Eh ariko muzabibona muhumure muzabibona kuba mwarateye intambwe yo kujya mu ishuri icyo ni cyambere icyo kiza nabashimira rero mukomerezaho kandi tubari hafi nzajya nkomeza ndi ni touch cyane inkuru y'ikirana amakuru yanyu tuba turi kumwe n'umuyobozi wacu azajya nyeza amakuru icyo tubashije kubona mukezajya kibageraho sibyo uyu munsi no gusangira namwe ariko nubona mu buzima busanzwe tuzajya tubana kandi nishimiye nange kuba ndi kumwe namwe tugiye gusangira bonane nindi minsi mujye muba nitubakena mujye muboneka sibyo mu bikorwa bitandukanye hari ibyo tuzajya tugira hari n'amandi muzajya mubona batandukanye nimuguma mugira gukunda ishuri icyo nicyo kintu ngiye nababwira kuko natwe twese ntabwo tuba twarakuze neza tuba twarakuze mu buzima butandukanye ariko gukunda ishuri icyo kintu cyabashije kuduha uburere sibyo rero namwe mugume mukunda ishuri kandi muzagira ku cyo mwifuza sibyo ibi ngibi mubona ibi by'imitako ninjye byikorera namwe ndashaka ko muzabikora sibyo muzabyikorera ko mudashimira sibyo ibi namwe ndashaka ko nimumara kwiga mutangiye kumenya ubwenge nzabigisha gukora ibintu nk'ibi sibyo namwe mujye mubicuruza mubona amafaranga nkanjye nk'uko nabonye ibi nibyo binyambika nibyo bigura biriya nibyo bigura ibi byose mwabonye rero ndabashimiye kuba mwabashe kuboneka ahangaha hasigaye dusangire kugira ngo imvura itaza kudusanga ahangaha ducunguze uburyo umwete sibyo tugiye kunywa fanta tugiye kurya kandi munezerwe sibyo yes abakunzi ba For News TV igikorwa kirakomeje cyo gusangira n'abana dusangira umwaka mushya ariko nk'uko muri kubibona nyine hano turi kumwe n'icyamamare bimeze bite msaza shani fresh nare amakuru y'imesi cyane mwaka mushya kabisa yego namwe kandi tusangiye mwaza mwaburiye mwenyine kuko ikibyamamara ariko mwihisha mu minsi mikoro tugusanze hano rero mu gikorwa cyo gusangira n'abano bana bakunze kwitwa nubwo atari izina ryiza cyane bakunze kwitwa ba marine iki ni igikorwa cyiza cyane kabisa wakibonye gute sana kibonye neza byari byiza ibintu byagenze neza turashima imana rwose ese tuganireho gato urabona hari abantu benshi bafite amafaranga abantu benshi bafite amafaranga hari abanyine abantu bafite ubushobozi bwo kuba bakora nka bino bintu cyane cyane nk'abastari bakurikirwa cyane n'abantu benshi nka gutya nk'amwe umwe mugakora iki gikorwa bituma na wa muntu ufite umutima wo kuba yagira ikintu atanga ashyiramo imbaraga uravuga iki ku bantu baba bafite ubushobozi cyangwa se abantu baba bafite ubushobozi bwo kuba bakora nka kino gikorwa ntibagikora icyo navuga wenda ubwo sinabagaye kuko n'imyumvire yabo ariko icyiza ni uko bagikora kuko kugenda wenda ugafata amafaranga 10,000, 20,000, 50,000 ukajya mu kabari wenda ukayanywera ugasinda ugasanga baranagufunze cyangwa ugize ikindi kibazo kandi hari undi utariye wari inyama zirenga ikiro hari utabonye n'imwe wagize iki byiza ugabanyirijeho nibyo ukabikora ariko ukagira nibyo ugenera abandi wenda batabonye ibyo wabonye yego uri umukinnyi w'amafilime amakomedi abantu benshi barakuzi hano hanze aba rero n'abana nakwita ko batarabona izuba bagifite ibintu byinshi byo kwigishwa kandi bakavamo abantu bakomeye bashobora kuvamo kanji cyangwa akavamo undi mukinnyi ukomeye cyane wa filime cyangwa wa komedi cyangwa akavamo n'umu director mwiza aba bana urabagira iyihe ntama cyangwa abantu bakurikira For News TV gira inama ugira abano bana kandi bazayikurikize nabo bari hano bari kukumva gira inama ubagira bazakurikiza mu buzima bwabo inama nabagira bo ikintu cyambe bagomba kujya discipline bagakunda kujya kwiga nubwo babigoye ariko byakunda kuko akenshi abenshi bariga bafite nibikoresho ababishaka bagenda babafasha gake gake nshishikaze n'abantu kubafasha bakiga bagatera imbere icyambere nuko bagomba kurinda ubuzima bwabo bakagira ikinyabupfura ubundi imbere ni heza bakabimenya yego iki gikorwa dukoze hano ndakeka wena ntago hari abandi bantu bashobora kuba bari kugikora nk'ahandi ariko reka dutange urugero ku muntu usanzwe uzwi uri mu industry yacu muri entertainment yacu usanzwe ukora kino gikorwa DJ Brianne uramuha ubuhe butumwa kuko afite abana nawe bameze nk'aba ngaba afasha buri munsi yishurira amashuri ku munsi mukuru nka gutyo ubundi mwana bibonye aganiriza bagahura bagasangira uramuha we butumwa ndetse n'izihenyunganizi mu buryo bw'ibitekerezo kugira ngo ibikorwa akora bigende byinspira abantu benshi cyane
ya ubutumwa namuhaye cyambere no kumushimira kabisa no umuntu w'umugabo wenda nubwo ari umugore ariko no umuntu navuga ukore ibikorwa by'indashyirwa kuko iki gikorwa ni cyiza kuba yibuka abantu hari menshi bafite n'ubushobozi batabijyamo ariko ikindi namusaba no gushaka abantu benshi kugerageza gushaka abantu benshi bamufasha bikagira kuri rwego akenshi bikaba byana bawenda buri cyumwe nimba biba buri mwaka cyangwa buri kwezi bikagira no aho biba biri buri cyumweru byazabyize na buri munsi bakagira abo basuye bakagira yego uravuga iki ku bantu urabona akenshi nka DJ Brianne ni umuntu wo bakuntu benshi bakunda kwitikirara ngiye nubwo atari ko mbibona rero nkiye koze igikorwa nka kiri abantu bakunda gukita igikorwa cyo kugira ngo abone uburyo azajya yibonera amafaranga gukusanya abana nka kuri yabafasha no kugira ngo n'uburyo azajya baryaho amafaranga ibyo ngibyo urabivugaho iki abyo ngibyo ntago ariko biri kuko umuntu aba yabikoze kubera ku mutima mwiza hari abashora mu rumogi kuki watagiye nimba yashakaga amafaranga kuyabona vuba iki kuki atagiye mu rumogi umuntu ushaka amafaranga mu gukora ibyiza se ubwo twamungaki nabandi nibaje kubafasha nari babona amafaranga bya byiza cyane yego uracyakorera kuri Smart Gas TV ya niho nkorera cyane turahari dusoza rero gira ikintu ubwira abakunzi bawe ugire n'ikintu ugire inama utanga dore dutangiye umwaka ubu ngubu turi kuri Bonane nibwo twaje gusangira n'abantu bana ugire inama utanga kuri bano bana zitangira umwaka ya ikintu nabwira abafana banje nuko bakomeza kunshyigikira aye ndabakunda nanabwira ngo umwaka mushya muhire uzababere mwiza ikindi inama natanga kuri aba bana urebye nta birenze ibyo nababwiye no gukomeza kujya discipline no gukomeza kumenya ko ubuzima bwabo bw'ejo hazaza ari bwiza bakabusigasira koze cyane tubanyuriyemo muri make rero nk'uko umuyobozi yigeze kubivugaho aba bana ntago ari baba ni usanga kenshi badafite ababyeyi harimo n'abafite ababyeyi ariko ugasanga ari baba babyeyi baba badafite ubushobozi cyangwa se baba babyeyi bitwa abacuruza amagara cyangwa se bagunne kwitwa indaya ntago benshi ari abana badafite ababyeyi kwa kundumva ngabana no mu marine yatuye ku muhanda n'ababyeyi nafite haba abenshi mu hano bagiye bafite ababyeyi babo hano rero turi kumwe n'umusore tubona wambaye neza cyane kabisa agakwita kameze neza abantu bambaye umwaka utangiye twibwira eh nitwa tisenge kasiye bakunda kunyita Tupac rumuhanzi se aye ndo mu DJ ndo mu artiste byose ndabikora yego twakomeje kukubona hano uri mu bikorwa umeze nk'ahari we coordinateur wa kino gikorwa turagira ngo udusobanure neza se ni wowe nyiri kino gikorwa cyangwa se hari ubu nawe waje kwifatanya n'abantu ba star bakina amafilime n'abandi bantu batandukanye ni igikorwa nateguye nka inyingi art ni bikorwa bijyanye no gukora imitako ni imitako nkora ni company ni company yitwa inkingi art kabari ngewe CEO ni bibubone nyuma hano ni gibikora iyi mitako yose ni yawe yego ngiyikora imitako ndabona ari myiza eh ubwo kabari gahunda twa twateguye gusangira n'abana muri rusange abana bavuga ngo baba ku muhanda aho bakunda kwita ba marina ariko ubizina rirashaka guhinduka bakitwa abandi nk'abandi bana sibyo iki ni igikorwa kidakundwa gukorwa n'abantu benshi cyane cyane bano bantu tuba tuvuga ngo umuntu afite amafaranga ariko asanga ntiyatekereza kuba yakora nka kino gikorwa wowe igitekerezo cyavuye cyo kuvuga ati ngewe ku munsi mukuru kubunane ndashaka abana nk'aba ngaba badasha ubusobozi bwo kurya umunsi mukuru ababyeyi baba badashobora kuba babaha ako kanyama nako gafanta icyo gitekerezo cyaje gute cyo kuvuga ati ngiye gukora bino bintu igitekerezo ukuntu cyaje akenshi ubundi ku munsi mukuru tuzi neza kabana twebwe tugura inyama tukagura umuceri tukarya ariko ngiye gutekereza kwanjye narebye babana batamenya ngo noheli yabaye ese basi bo babayeho bate bishima bate ibyishimo byawo biva hehe ni muri urwo rwego rero navuze ngo reka ndebe abana baba ku muhanda abana badafite nabo aho bakura uko kuryiye iyo bonane dusangire umwaka turakoze cyane yego uyu bamwita tuyisenge kasiye cyangwa se tupaka turaza kubereka bimwe mu bikorwa akora turaza kujya kumusura buri iwe ariko murabona ko afite imitako myiza cyane kabisa tunamushimira cyane kuba yakoze kino gikorwa cyo guhuriza abantu bana hano mwagiye mubona abantu benshi bagiye batandukanye abakinnyi b'amafilime mwagiye mubona umuyobozi w'akagari w'ahantu twari turi ubuyobozi nabo bwari bubashyigikiye tubasaba gukora subscribe kuri Afro News TV turagushimiye cyane tupaka urakoze cyane.